Yesirika nongere ngo ikaze nizere kumeze neza nongere nkubwire ngo Imana ikurinde your life gonna be right utitaye ku bintu uri kunyuramo ahubwo menya ko Imana ishobora kongera gutuma ubusima bwawe busubira ku murongo nubwo ngiye kukubwira inkuru y'umwana wabuze ubuzima ariko akunzwe koko mwabonye abahanzi benshi ariko hagarukaho Medi wakoresheje ndetse na fundraising kuba artiste batandukanye bagufasha umuryango wa Elysia Akeza byinshi rero ndacyabikusanya kugira ngo tubaze uyu muryango wa Akeza Elysia se waje kugerwaho na Medi baje kuza gufashwa so ndacyabirimo rero cyane ni YouTube channel itwa Elysia TV ni nshya ndagira ngo rero ukomeze umenye amakuru yaho ukagenda akurikirana na makuru y'imyidagaduro na makuru asanzwe na makuru atangaje byose uzajya ubisangana kuri Waraserutse TV ngayo nguko cyane hanyuma ngiye kugaruka kuri wa mwana waruzi ko mukasese waruzi weruka umwana yitaba Imana iruka mukase ajyana mu mushira cyaha uribuka mukase akomeza gukurikiranwa ndetse agahakana yuko rero atigeze agira uruhare ku rupfu rwa Elysia Akeza rero uribuka ko mu kwezi kwa mutarama 2020 hatangiye kuburana ku ifunga n'ifungurwa by'agateganyo kuri Marie Chantal mukase wa Akeza Elysia kugira ngo akurikiranweho kugira uruhare ku rupfu rwa Keza Rutiyomba Elysia ubushinjacyaha ndetse bukaba bwarasabiye uyu mugore gufungwa iminsi 30 yorabyumvishe ndetse narabikubwiye ndetse nkubwira yuko iyo minsi 30 yabayeho ariko yarangira ntabwo ngiye kunabwo ngiye kumenya nabikubwiye kuzi ku yindi YouTube channel ndabikubwira urabimenya ndetse ndabashimira kuba mwararebye ibyo biganiro bitandukanye mukarabyumva hanyuma uyu mugore akomeje kugira umushinja umutanga bwanyu uvuga ati uyu mugore yarasanzwe ari umugome kuba rero yarishe uyu mwana w'umukobwa bigambiriye ntago byadutangaza kuko higeze no kugaragara ibintu byinshi byemeye ko uyu mugore ari umugome hanyuma wenda nakwibutsa ko ubushinja cyabwongeye kwibutsa ko bwongeye kwibutsa urukiko ko Akeza yari amaze iminsi atari mu rugo kwa Mukanzarushimana mbere y'urupfu rwe kuko yari ahari nk'umushyitsi nyina wa Akeza yagiye mu zindi gahunda atari aho bari basanzwe babana bituma se amuzana mu rugo rw'uwo mugore mu gitondo cyo kuwa rero 14 mutarama uyu rero mukase yohereje umukozi guhaha amutumira amagi abiri y'amanyarwanda biswi ebyiri imineke n'ibirayi bya kinigi ni uko numva byari birimo komande ubushinjacyaha bwasobanuye urukiko ko rero impamvu yamutumye amagi y'amanyarwanda ko kwari kugira ngo atindeyo kandi abone uko agera ku mugambi we umukozi yagiye gushaka ibyo bari bamutumye atinda kubibona kuko byari bigoranye kandi yagomba kujya mu dusantere tubiri bongeye babisubiramo wow. Oh my goodness batanga bumenya kandi basobanuye ko umukozi bongeye gusobanura ko umukozi watumwe amagi y'amanyarwanda kugira ngo atindeyo kuyabona ntabwo byari byoroshye hashingiye ku rugendo yakoze rwamutwaye nk'isaha n'igice ku buryo icyaha cy'uyu mukase wa Akeza Elysia bamaze kongera kwemeza kuba giteguye bityo ubushinjacyaha bwongera kumwemeza ko uyu mugore wagize uruhare rukaba rumusabira ibihano nk'umuntu wishe umwana bigambiriye ubushinjacyaha bwavuze ko yagarutse nyuma y'isaha kigera mu rugo Mukanzarushimana kandi yahise arusohoka maragenda kuko yari amaze kumenya icyo amaze gukora umwana rero uwe muto kuri Akeza bongeye barabisomera bavuga bati rero umwana umukurikira umukozi aramuterura amusubiza mu rugo kuko umukozi yarinjiye hanyuma ahura n'umwana ari kurira hanyuma mukase yamaze kwigendera yatumutse reka nkoreshe iyo terime kuko nibyo bagiye babasha kuba bavuga ikindi nyuma y'aho umukozi yagiye gushaka amazi ngo yoze uwo mwana nibwo yongeye gusanga rero Akeza Elysia yongeye gusubirwamo rero nibwo yahise agaruka rero ahamagara nyirabuja avuga yuko abonye umwana mu kidomoro yamaze kwitaba Imana iperereza rero nibwo ryahise ritangira icyo gihe ibyo ngibyo byongeye kubwirwa mukase ko yabigize mu ruhare kandi atagomba guhakana kino cyaha
urukiko kandi rwongeye kuvuga ko bitumvikana ko umwana ari kwicurika mu kidomoro urikumva aka kantu umwana muto kandi atarasanzwe azihubu kubaganye akaba yari na muremure ku buryo yasumbaga iyo tomoro bitari ibintu bikomeye cyane ko yaza gusumba icyo kidomoro iperekanye ko ikidomoro umwana yaguyemo cyari hanze yadushe inkweto zizasanzwe imbere y'icyuma cya mukase bigakeko ko yazimukuye nyamuzimukuyemo imbere yuko bamurohamisha se wakeze yavugiye yongiye kuvugirwa mwibazwa ko yavuye mu rugo masaha ya mu gitondo kwitariki 14 mutarama kaza guhamagarwa akabwirwa ko umwana yavuze akanya gato akabwirwa ko basanze yarohamye ngaye nguko cyane urukiko rero rukaba rwamaze kongera kwanzwa ruvuga yuko uyu mugore agomba gufungwa ariko yongiye kuvuga yuko atari kwica umwana kuko nubundi bari basanzwe aza muri urwo rugo bityo rera kumva aramutse afunzwe imyaka yabwiwe yakumva arenganywe ndetse anongera gusaba ati mureke kumfunga ahubwo mundeke mbanze nivuze kuko nsanzwe ngira ikibazo umucamanza nibwo yahise amubaza rera ati hanyuma si byo gusiga bwo gusiragiza umukozi wari watumye kugira ngo atindeyo urubona bitari mu guhame uyu mugore yahisaka na katigeza amusaba kujya mu dusantere tubiri kandi ko yumvaga amagi y'amanyarwanda ariyo neza kuri akeza kurusha inkoko zindi ati njye numvaga akeza ariwe amagi y'amanyarwanda ariyo yaza kumunezeza hanyuma nanjye mpitamo guhita mbikora muri ubwo buryo yasobanuye ko kandi umukozi yaramumenyesheje ko asanze akeza mu kidomoro hanyuma rero umucamanza yabajije icyo avuga ku gifungo cy'iminsi yari yahawe ndetse yararangije avuga yuko bamureka agakurikiranwa adafunzwe hanyuma rero ubushinjacyaha bwahise bwinjira kugeza aka kanya nibwo rero agiye kuba bamugezaho rero imyanzuro yafashwe n'urukiko so biracyari ni byinshi cyane ariko twavuga ngo akeza Louise umwana mwiza umwana wari mwiza mu kwezi kwa mutarama nibwo yitabye Imana inkuru ncamugongo yageze ku banyarwanda ariko twavuga ngo very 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 sorry to everybody bamukunze cyane cyane Medi ndetse na Medi dutegereza kuzavugisha gatubwire se yakiriye gute kubona umwana wamusubiragamo yakiriye gute kubona umwana yaraje kwitaba Imana yakoze fundraising ashaka amafaranga abafasha ariko kugeza uyu munsi wa none umwana we tayari yamaze kwitahira ariko umukasa aracyakurikiranwa n'inzego zibishinzwe ndagushimiye wibuke subscribe ndakwinginze bikore una sharing una liking commenting ndabakunda cyane.